Imwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu karindwi umunani ubabara munoza mu gifaransa ndetse quatre cinq six sept huit neuf dix onze douze treize quatorze quinze mwa de mwa trois mwa quatre mwa dix oui c'est nécessaire après l'ambiance c'est l'amour une semaine trois semaines deux semaines Ura maradi diriye garave. Ei! Ei! Nyanya! Komera! Nyanya kandi! Umeze ute? Umeze neza. Twimyoze? Ntabwo ari ukwimyoza, ni umwanaga ni umwana. Ei! Urimyoje wowe. Ei! Siko bari bavuga ugasengo. Ni mwa. Nase bindi nakurunga bikora utavuze ko kanda. Ukabikora bikeshetse. Ngaho. Ja iyi nusi imyoje tukora ti imyoje. Nusi ukuru. Kunanjyana. Uri kumva ko atari ntanjyana. Ntanjyana. Tujye twimyoza. Komera. Eh, nayigeze harya. Nibutse, nayigeze. Mubikize. Mu mibare. Uri mu mibare bishye. Eh, seke semene. I'm going to go to the house. Gatatu, gatandatu, icyenda, cumi na kabiri. Uri gusimbuka? Cumi na gatatu. Oya, urasimbutse. Ngo gatatu, oya, itonde, gatatu, gatandatu. Kane na gatanu bishize he? Karindwi n'umunani bishira he? I don't know. I'm going to go to the television. Urubuga rw'imikino igira urwumva urebe urakoze cyane umvandi amakuru kuri televiziyo y'igihugu yarebe cyangwa se ayo kuri kuyasimbuka uri kuyasimbukira iki nyamba wize he ahubwo wowe wize he uko twize ko babara rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu karindwi umunani icyenda icumi ngaho bara gutyo turebe gatatu Standard. Oh, yeah, no, you're going to go to the house.
nese ntago yamena oya komere nese nyine nca komerekeza kwagirwa werekeza yego ko nta muntu yano mu rugo ubuki nta muntu yano mu rugo mama yagiye kusambu mama yagiye kunsengera akanyarira yagiye gusengera urukundo rwanjye nawe niki yeye amademona yakurimo atumutansubiza vuba agiye kuyatokesha niyo mama yagiye kanyarira eh ubu ngo arimo aransengera nakarimo arasengera urukundo rwanjye nawe Nchi cyatumye se ajye kanyari. Eh, yambwiye ngo mbyaje kujya gusengera ngo urukundo rwanye nawe ngo byihute ngo Imana ngizara ho umugisha ngo kandi ngo nibinakunda ngo ruzarambe. So utari kunsubiza karaneza mu wanje. Wow. Umara gukunda. Mama, yi. Yambwiye ngo kanjye gusengera mwana wanje nsengere na nyambo muzarambane urukundo rwanyu kandi ngo azagusubize vuba. Ubu ngo wabona ejo mu gitondo nshubije cyangwa se ukaza kunsubiza no munsi. Masengesho ya mama ajya akora. Hari nagari nta yari giye satajya akora. Hm? Oya, ajya akora. None washaka kunkorekeza? Hm. Ubu se tubigenze gute? Nako akwijyana. Isugo nako afunga tukajya. Funge. Ubu se Nise amapidura yasigano hanze. Nicyo kibazo. Kandi ni menshi byadufata nk'amasaha 9 kugira ngo tuyegeze mu nzu. Ni gutye. Aga hano none ushyiramo ni sura yawe. Kigira rero password. Mhm. Na nishyize muri 1 2 3 4 5 6 7 8. Ubwo bita bigenda bitiye. Bifunguka. None ibintu byikoze. Ubwo yuzana yihindura ushyiramo ibintu ushaka. Ni kuvuga ngo nongera usashyiramo ya mibare kugeza ku 8. Umunani bitavuyemo dore ni ibingiye rwose eh kano nakangaka bitukana hano none ho ayino kumushyira misura yawe ariko imana urakoze urumva ayina kintu mose nyine narabirebye mbona kirenza nyigenda na gake kujya nyisiga mu arere bakwibasha si bisambo biri hano nta kintu bakwiye umunyama ni telefone isanzwe ngo kufite iyo ngiyo ntoya oya nzankoresha intoya Ingin sig. Cigar, a kitchen was night as we sample. As we have served Jahano. Are you giving up a scene than Abjavarins? We should agree to be a good gentleman in your chief. How say I will agree, Shizina? How I mean, Jango canomuin. Tabo canomuin. As to the human shaka, never have been mojibama. Naco canyon, need you be my wife. Wewe shakumbuka ati wewe turaguha niba rutuntu tungahe agahita yitanga yose. Mhm. Urakoze cyane. Rero ni mama. Urakoze cyane. Mvuye ko hanini na mbikoze. Mhm. Nuko hari iyo umuntu bari hari I Kigali agakenewe na nkako gasambu wakabona ukaba wagafotora hari kumuhangana akaba hari ibindi bintu runaka bikenewe nk'ahantu wende inzu yaba yangiritse ushobora kwafotora kanyereka nkamenya ko n'umwe yabikora. Ntacyo raza kubinyereka ibyo ngibyo nabyo. Oya, reka ngo. Ubyo zo kubikwigisha. Ntabwo ari byose ariko urabizi ko ni gavuwa pe. Mhm. Zahita mbimenye. Ese mwese. Njoje ne bari kubimenya vuba. Oya se. Ubwo kuyasohora mu nzu bya gusabye amasaha 9. Tumaze iminsi 3 tuyasohora. Wowe nande? Njye na mama. Kushamana ni yoro urabeshye. Aya mabido arimo ubusa yagufasha iminsi 3. Kandi niyo ugira ubunebwe. Eh? Ose turabivamo imwe imwe Nese kukijyana imwe imwe Ujya utagucika kameneka Usinje kandi ya mamimene se bamubwira ngo cyo Yo To kandi ubu burusano bwa wasize hano Oya ngo garashaje Ufashe bibi ukayishyira hano Induka yishyira hano Induka yishyira hano Ntabwo ujya n'amavida atatu cyarimo Ubwe gucitse Nese nancika urumva urabona nayo ikomeje Usuko nchaka niya kare nayo ifata Nacho Ati shaka no kabo. Birimo? Buri gitagwa kandi.
Hey, nakuvumbisha kumenje kandi ya mama. Mama yatagwa bene wanyu. Okay, ngatugende. Ngabikore nawe. Okay. Bacumugane mu cyongereza ngo. Iyo byanze biba byanze. Nawe kuno dufinda twa. Ah. Ngongo. Ndabeje. Agashanura. Hako niyo. Ndasebye. Uzi ko nagiye ngaseba. Ubaze ko ufite ijerekani nye zikaba zinaniye. Neza ubu numvaga amenyo yawe akomeye. Urasebye cyakoze. Ako ubu nzakwemeza bigenze bite. Wajya ukora ibyo ushoboye? Reba ngiye ko nagiye kugenda nkagera mu nzu bitavuga. Kiko uzi ikintu ushoboye? Urya byo ndabishoboye. Turusanga kurya. Ngucure. Ngucure. Uri ahantu. Ukwiruka. Jose ananze itumanaho guko ubundi ni nawe natekereza kuyihari ko nyuma nicaye nsubizanya ubwenge nyuma ndavuga se umugore muhereza telefone ya smart sha ababyishe umugabo ntaye afite ababyishe pe ndavuga iki ntabwo byabatekereje neza kandi even nokura ko nokoze cyane nawe nzayimugurira nta kibazo ngomba kumva nta kibazo ariko ngenda gushime pe ngomba kwimugurira vuba tukareba mwese mukajya ku murongo mukagira ikoranabuhanga rifatika tuzatuvugana tunareba bisi cyane kuko hantu nkorera ntiwari wahabona urumva tugomba kuvugana neza uzahanyere kujya unyereka n'i Kigali turi kubonana cyangwa Jojo uwazabwira Nyamba akaba ari wimugurira Nyamba akaba ari wigurira Jojo bitwaye iki se aho kugira ngo n'undi byose aba ari njye bikora kandi na Nyambo nawe afite ukuntu biri kugenda bicamo nabyo ntacyo bitwaye kandi Nyambo yabyishimye ahubwo uvuze Nyambo ndibuka nka Jojo imbwi ukuntu afite ubwoba bw'ikintu uribuka bya bintu watubwiye ngo ibanga ngo ufite ibanga rya umva nta kubeshya ibyo bintu byateye ubwoba Jojo na nubu ntatuje nagerageje kumuhumuriza ariko ntatuje arambwiye ati rero ukuntu nzinyambo niba atakunze umuntu nyine ubwo ntaba yamukunze ati kandi urukundo wivu mufitiye babura ntacyo atakora arambwiye ati buriye no kumuroga ashobora kuzamuroga oyeza gahi iwacu ntawe ugize aroga ndabizi ariko no mu bakurambere nta mateka dufite yuko wari waterekere ariko fite ubwoba ndakubwiye ubwoba fite rero ngewe byose bimparire nzabikora mu buryo bwanjye uzamuganirize umumare impungenge umubwire ariko ndabizi yuko utabikora nyambo ntacyo azaba Jojo ntacyo azaba nta magini nzajyamo ibintu nzabikora gake gake mu mwanya Konaye junana mika? Hmm? Nandi? Jesus! Urukundo rwose urumva ngiye mfite imbaraga zo kurutamira. Hey. Ati. Yufata duke ariko. Eh. Hey. Kanwereke. Yakira. Sano ndarwara mu nda. Ibya wifata. Eh. Mize neza se mukuru wanjye. Mise sari wenyine rafite process. Togo to yabo. I'm going to go to the house. Biryoshye ariko
kuburyo ukora akazi kose se nicaye hanga umva na kintu na kimwe nceka kukora ibyo mbo umva nabyegereje ubu ndi guteka ndashina nakuburi hano nkuri amasuku ibintu byose mwe mwicare nk'abami nk'abami n'abami kazi ndanabagaburira mbazana ibiryo kumeza none ndabona atari gusa nyuma yo kudutekera ibyo byo byoshye ushimishijwe n'iki ko mbona ibitwenge ari bitwenge kuri kwisetsa setsa nyam kuri kwisetsa nibiki nyine si mu bintu bisetsa umuntu byabura nyine ku buryo buturuko kwisetsa n'urutari ururaseka mureba n'ubu ngura cyaseka nyine ni inkuru zo kwishura mba nibutse ikingari muri gato museka ari kintu uri kumpisha Kumana, said Joe, while it's in your way. Look, Miss Nacho. So. Bimbe, if we dish a gongo, gong, ninjan, dang, who's in the butte, no, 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 Jibzana, and ye. Mumpa, Jabber confirmed. Didn't think, Papa. Who's in with him? Papa n'umushimi n'ubyabyi komeza umva sinabwo urabonanye none kuva namenye ramusaza n'ukunagira amahane umva yishimye yabishyushyemo kundusha urabishye papa wawe umva ngumukobwa wanje ngumukobwa wanje umva ugiye kujya mu muryango mwiza mu muryango w'abantu abantu bagukunze ese muzehe byanze bite ati ukuntu bakuvuze mbese ukuntu bakwakiriye na mu nyine ati bakumbwiraga nkagira ngo ntago ari wowe kayaho si njye wakubyaye papa we nawe nyine yabyishimiye yakonfirme inzi none navuga nti bashobora kuzahura yakazanamo bya bintu byo kubaza ibibazo byinshi wenda bigatuma n'uriya musaza nawe yumva atabikunze wenda bikanatinza gahunda zacu imvamo ariko ikigaragara nuko bahuje ngo basangiye ibintu bya Imana ibirimo urwego rudasanzwe ndi bakanyamuneza n'ubundi mukuru wanjye rega ndamukunda ariko n'ubundi ndabizi urankunda rwose ariko nyine nanjye ndashaka kugufasha kwishima nanjye seke nanzi kuguri ndashaka ibyo bibuka nawe seke ubu ni ibintu wibutsa gusa uri guseka ngahumbwira ibyo ari byo nyine ni nk'ibi urumva nyine ni ibintu byo ku ishuri by'abakobwa twabanaga ni story mba nibutse twavugaga icyo gihe sikadusetsa rero ni byumba urumva iyo uri wenyine uratekereza nyine utekereza ibintu byahise utuntu twinshi sinzagera mbona ko wakoze uracyara akagoryo nka kera ngahumva kandi ngo inkuru yo ku ishuri niyo ugushimishije uri guseka nene si wowe nta kintu ugiye wibuka ugaseka cyashize birashoboka ariko byibuze ku munota umwe bigashira ariko wowe reba n'ubu ngo uracyafite ibitwenge ahubwo se mwamikazi wanjye nako mwamikazi wa boyfriend kareme igikomangoma cyacu ni igikomangoma yagiye bavuga umwe nibyo ariko mwamika igikomangoma igikomangoma kiba ari umugabo n'ubu ari umugabo ntabwo aba ari umukobwa ubwo kubatekera uyu munsi dukaranze turyoshye mana we asi mubaze wari bwa ryo nyine muri resto zina shaye we umuhudu urimo ni Kigali koko ubu utangiye no gutekereza na restora rero ugatekereza nizo mu cyaro inaza yaba resto nizi hari kari zimbobo nyiranga wabigira ibyo byawe Inana ahantu mufite resto yesu bitameneka aya ni amakara abageze n'ahantu bafite ibiryo biryoshye bya vrariko resto nayo inaha muri iki cyaro biganaga ngo babe batetse ngo nk'amakoko ngo ibiki byose rero hano ibintu bitandukanira uko mwe mu mujyi mujye mu maresitora mu cyaro nta muntu muzima urya muri resitora resitora ziba ari iz'imbobo nyine n'abantu badafite rimwe na kabiri birirwa aho ngaho ku mihanda nyine nase ibiryo byo mu cyaro kuko warya miki haba harimo umwanda byonyine uramutse uriyeyo indwara warwara n'ahantu wazishyira inzoka za amibe mana nyirije uyu munsi nta kintu gisobanutse kiba kirimo kuri muzima byaryoshye njye papa bimbwiye ndavuga ngo ibasigura nyange rwa mabati kwinde ku uyu musore bahuje kunamuha amafaranga amuguriye imodoka nkavuga ibintu iby'abana bahuje cyane
ababyeyi bakunda kuba ikibazo. Bakunda kubyivangamo. Iyo umusore yagukunze yagushimye cyane, nyina akazana ibintu by'amatiko agika ibintu byawe byose. Imana ibyose birimo birenda neza. Imana ibirimo. Ubu rero. Ariko uranyibe tugasenga. Ndeko ibe tugasenga. Nonese ngomba kujya nguhereza gahunda zanjye zose z'uko ndi busenge. Tenge gusenga mbwire ngo ukanje gusenga ukancinyira kuma yange ukambwatirira usanje ibintu byose nago bikunda kwiza nago ibintu byose byiza nange we narasenze nafashe ibyumweru bikuze ngira umugabo nsengera famiye nzajya munsi oya byarize umuntu yarice rero kujya ku rwego rwo kujya gusengera umugabo no kuba haramubuze pe ariko hari ukuba usenga ugasaba imana ibyo byose bigenze neza ikakohereza umuntu muhuje ugukunda ikaguha famiye yiwe nziza igatuma iwanyu nimba umupapa yari afite amahane agacisha bugufi akabyoroshya kubwira umupapa ukuntu yashyushye wajyana ngo kujya nambara nk'ukuntu wambara nsuke nk'uko usuka erega wowe wigize agahungu cya mbere cyo ufite amagambo menshi wagira ntuzi kwitwara reka ntuzi kwitwara n'iyo twobwa ntuzi tujya kwa nyakobwa kwe naravuze karuko tuba turi hano mu rugo nyine ese uzabona umugabo gute wirirwa wasomye wabwire nyine mbwire papa warakubwiye ati umwana wangira famiye n'isa sha yambwiye ati nyine ngo urampapa yanganiriyeho ikigaragara nyine nuko na mabukwe nabo babigizemo uruhare cyane ukorana niwe tuganira ku imena aba yamukusemo utuntu akamubwira umupapa nyine nawe avuga ati nda mukobwa wanyu twara mukunze itwara neza tuje noneho ngo yamumuga nyita ngo ndi ikibajo ubwo nyine sisinge sinariye mu maresitora y'i Kigali ari Kigali nyine nangize ngo niyo mu cyaro Kigali se Kigali nyine aba restaurant nziza baba bafite n'isuku ariko se restaurant zo muri iki cyaro njyewe none n'umuryango wanjye nta nubwo twayitekereza ntabwo twajya kurya yo pe hano mba nitekeye uturyo turyoshye dufite isuku ibintu byose nabitunganije biri ku murongo nzira birabonze ibi birogeje nta myanda irimo ubwo najya kurya muri restaurant azareka twajya kurya kampanye ku muri restaurant cyangwa nyine dukurikije wenda ibyo bateka nyambo n'ushaka kunsohoka nuzanjyana iyo za Kigali hana muri iki cyaro nange ngiye kuvimbira ibyo byose oya shaka ibyo mu mugi nange ngiye kubivimbira numve niyo nkuko yokeje ukuntu ibimeze eh iki cyaro se yesa ari uzansoka niyo mu cyaro nabe ako mu kundi kwiyumvamo ko bishobora kuba biryoshye reka ngomba no gutestinga nibiryo yo mu cyaro yo muri restaurant numva itandukaniye no ninuza yego byaryo bishobora kukuryohera pe sibyo ziranahari restaurant icyo njye navuze nuko abari mu mwanda nyine nta suku baba babitekanye baba batekeye bari abantu baba bari ku muhanda bari mu kazi batabasha kujya guteka mu rugo akaba ari bo bahari ariko ukuntu hano tuba twatetse neza ubu urabona natekereza ngiye kujya muri restaurant koko cyangwa wayiriyemo muko kareko mwabazaga nyine kugira ngo numve ko nyine bagira ibiryo biryoshye nk'iby'ikigali ndakubujije rero ntuzagiyeyo baba bafitemo imyanda bateka nabi rwose nayo nta kibazo bwa rero umuhungu ushaka wakisubira mu nzu ntugute se warasa nkagufasha yego kumara ijuru mbabarira nta kintu nshaka kumfasha ntungicira ibintu cyo wikanze rero yewe udashya inshya bakizwa zaramenyereye ntabwo ndi nkawe kajya mu nzu tanyicira ibintu naha wibuka ukaranga ariko n'udushyimbo rero byose humura ndabikora ujya kwishakira umutobe n'inkwere mfite n'inyota restora z'i Kigali ngo rwaza mu cyaro ngo ziba zirimo umwanda ngo warwara inzoka ntabwo uzi ukuntu bya biryo byari biryoshye mbese papa nyine urumva umupapa wese yari kumva umwana we ari kumuvuga neza aravuga ati njya wabyaye ubwo rero papa yabishyushyemo ati rwose ndagushyigikiye ngo umugisha wa kibyeyi gisigaye nuko umusore tumubona mbese byashyushye ntugaye gusabira mu nyanja y'abahinde akusa abahinde dufite amafaranga turakora abahinde bagukoze ikigo ukunda abahinde dufite amafaranga turakora umugabo wafite amafaranga papa wafite amafaranga wowe ufite amafaranga ubukwe bwawe buzabera hano ndaje ngushakishiriza muri ba bashuti banjye babigara mu Buhinde
Tarungu shaki shize. Uburyo wazabona umugabo w'umuhinde kuko ukunda abahinde pe. Kwinkubije kuri ndaruhutse. Uruhutswa n'iki? Numva papa we yarani ikibazo. Cyakodi shakuza. Ibyangi kuno babigize ibyawo ni sawa. Himba ntagashyari kazaza. Yego akoga rije birangira bazanye mu mashyari. Nakuru umuvandimwe nago nakugirira ishyari. Harijyaho n'igiko cyahumeda kakugirayo. Oya, nge nago. Gusa cyahumbwa nuko byaciyemo papa yabishyushyemo. Buri ababyeyiga nibo bahagarariye Imana kuva ababyeyi babyemeye. Ntegereje kumva buriya umupapa yavuze oya menya ngo ibintu birimo ibibazo ariko umupapa yashimye sha ndabaka dutegereze turebe aho biri buze kugana na byo gutegereza dutangire twitegure ahubwo reka nze mvugishije stress zitazatwica mu minsi yanyu ah stress zatwica imana izanabiturindire mva turasengeye turabana y'Imana ukwerega burarushya kwinye burarushya n'ikintu cyose ibintu byose bisabwa gutegurwa kare kandi ndakuzi kuno wica rugati makaza ngeze ndiho the photos. Yo! Karam! Rahamna? Ta. Lolo, how much is it? Chana. Come here. Shaka. Ushush. Je kwenye kira kawo turise Sha Nize bitse Kana gushakaga Shakira gikize Shaka ko tujyana ku dukura kana ngiye kureba yo Namfashenye Ah numva nabanje guteka Cyane ibyo byagenze bitse Undi kuyungenze kutaje bikora ari mama wawe bikora ari hehe Amagiye gusenga Agiye gusenga Yesu ni ubundi ntiyajya ajya gusenga Hoye yagiye ku musozi wa Kanyari Cyamari Ngo iki Eh Mama wawe yifashe avanga ajya Kanyari Aje n'amasaha arengarindwe Amasaha arengarindwe Eh Yego nyagase Kanyari ni kure Uzi ko imodoka yahanga y'abantu bajyayo yaguruka saa 10 nimwe bikagira mu hafi saa 5 saa 6 gutse eh suko mu mangunda nyele niwe wamujyanye eh ngo yagiye kunsengera none hese none shitani byagufashe nibwo kuki noma yavuze ngo yagiye kunsengera nyine ngo urukundo rwanye na nyambo ruzacemo ariko mana yagasanye ubu akaryo cyamukuye hanga akavuga ngo Iyi akira kunsengera none ngugira nyambo zatambira yego atangoye akora mwana yabenye utize ese gutereta nyambo akakwemerera ibyo ni ibintu bisaba ko bisengera mwa none se ko namuteresa agatinda kunsubiza ubura mama yagiye kubisengera nyewe ngugira byihute kumana niyo mpamvu nese ugaragara karyane simbize gusubwa nimba ari kure gutyo araza kugaruka atinze umunsi sogera amasaha 28 ubwo dukoreye mu masaha yabyutse ayo yakarabye ayo yanyoye icyayi Nayo yagiye gushaka imodoka
ubwo nandiye kugerayo nandi atatu yo gusenga uwe 10 agasegara ndi 5 eh kumva azagera natinze azaza nkejo nkejo akarara he uko nyina ko nige barara da kanyara ngo nundi aba hari abantu benshi nyabura abantu bararana eh barara basenga nise nyine ni urumvana na mama wawe ntanu hari nuri bingi wabyihoreye ukaza tukigende kuraho no gucana byakunani kusina no guzi kurasamwa nuze ko byakaga bindi bigenze ibi eh zukumwambe wa kaneza Rwose turese nawe nuko nubishe wana kiwose wana kiwose aguruka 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 unganye gutyo taze gucana intuzi taze gucana muzi nose witwizimwe ewa tatu se shabaye hakureze bajeyi bakureze mu buhe buryo se mama Ugambire njye mbikoze njyewe keretse kureba nimba ibishyimbo byakamyemo amazi cyangwa se bakamira ngongeramo amazi akamyashemo gikukuru cyangwa se njye byanjye rwose no kuvoma uko ni eh no kujya gutashya ako nanjye ubundi natangiye kumenya guteka neza mu minsi yashize naho nanjye bari abashikiranye no bajyaga bakunda kubikora ariko ngomba kubimenya ngomba kumenya nyine kugira ngo byibuze mama niyo abadahari ntaje nyine nitekera oya reka nkwe ibyo byikirwa bikukora kumva wewe vote twigendere n'undi mu rugo batetse n'undi si wewe gusa n'undi tuvuze kuza gusangira n'undi byo mu rugo urirwa birirwa bibwo ruteka n'uma kwitekera ubwo se nzaya muranza kurya iwanyu nabimenya gute ngomba kubyitoza mama wazaho uragenda ngomba kubyitoza nanjye ngabimenye salamwe iki ni kibiriti cya 7 eh niyo ibintu uri kubona ntago bibaho ndere imyambi yose rwose use tere ubu numuntu yari zana zana byicanye voye reka nkwere nkwerekere zana byicanire nese ngo ukini kiri cyo nasuza aho nyerekere voye nyine ikiri cyo riti cyakarine unacyo giye kukimara wereka nkwerekere kugira ngo butano nawe uzabikore neza reka baze bisengere ubwo nako byari bisengere mana umwambo wezu humugisha kane wonye zukomeza nk'umusazi kimana tuvisha amasengesho yange nese ibyo ngibyo ntago ibingari bisaba gusengera urumva ibi ngibi dore umuntu yarase fata umwambi gutyo kumva nanone nkangaha umya bino bino wagira ngo mwabinyagije noneho ukarasa gutya ugurasa nta gushya reba urumva noneho ubu nyine ukawukingira gore wewe wabona bikunze ugize cyane ho dorora vuze birazema rwose kandi asi nko uruzi uki kibi apu kibi se na mwana kinyagije ni kandi bintu n'umuntu nabyo urabona ko ino byane n'umuntu n'inyamamazi usubona wegenu za nibindi bikaye aje ngi kimuga cyasetse ururyo ngo ni ubwo kimuga ninde urujyo ni uri byose ambirwara ngo ngacana bacha ukagira wewe duranye ikibazo cyanga urumva kino kibiriti mwakinyagije nabira binuza nako nagicanaga ngahakira cana eh kowe byakunaniye byatunaniye nyine twicaye dutuze ese mwana niyo urumva none urumva biri bugende gute mushakira udukwise epu sha twibira urwaje ane wone tugaragaye Akoroje ucana ngenda bise. Urabizi? Nyine bicana nyine. Nyine rimwe na rimwe nyine nanjye bingwirira ariko njya mbikora. Ntabwo ndi nkawe. Wowe no kurasa bya byakunani. Inde. Wowe. Shida. Re imyambi yose maze. Re.
Ipaki ntuye maze. None ubu turakora iki? Ese turarya gute? Koma, none se. Muri imvura se uravuka gye? Nyine je wacu ni ku gasharo nitwa Tereza. Ndi gushaka nyine umwana wanjye uri hano. Inahi Kigali nyine. Yego. Hari umuhungu witwa Yves ndi gushaka. Ngabe yamunyereka. Ikigali se ahagana ise Kigali nini ni umugi yangu yanyine ngacuza amatelefone hano mu mugi ariko uwo mwana wanje namubuze nyiri muto yana wakiri muto ariko nakwereka ko umugi ese City Plaza kwa Makuza downtown cyangwa muri Kigali nyine ndi ku Kigali nyine hose aba ari Kigali eh ariko kangura kino foto yako no mwana nyine umuzi gira gusa aba batandukaniye n'uyu I'm going to go to the house. Akoze mane guhumugisha.